Wowe witwa nde? Boris. Eh? Agisubizo Boris. Witwa nde? Agisubizo Jean Claude na. Eh, akuzajya uvuga cyane. Amakuru se? Meza. Eh. Utuye he? Hano turi bayita ngo iki? Inzega. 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 Eh, akarere kawe kitwa ngo iki? Akarere. Gitanu. Gitanu. Akarere kawe kitwa Gitanu. Eh, okay. Umurenge. Umurenge. Umurenge ndumva ntawuzi. Umurenge wo urumva utawuzi? Akagari ariko kurakazi. Akagari kitwa ngo iki? Nzega. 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 Okay. Intara yawe. Intara gute? Intara yawe, intara utuyemo. Nyina wo ntuye ntaye Nzega. Eh, nawe ugira? Naho nyine ntago mbizi neza nuko nguko nyine mbyumva nanjye. Eh. Igihugu se? Igihugu utuyemo urakizi? Kitwa ngo iki? Nyamagabe. Eh. Igihugu cyitwa Nyamagabe? Subiza. Eh, okay. None se perezida w'icyo gihugu uramuzi? Akujya wumva bamuvuga. Bavuga ko yitwa ngo iki? Paul. Paul. Yitwa Paul? Paul Kagame. Eh, ujya uvuga cyane. Paul Kagame. Eh, ahagarariye iki? U Rwanda. Ahagarariye u Rwanda. Okay. Ubu uriga? Ape nta myenda afite. Eh, nta myenda ufite? Vuga ndeba ariko. Nta myenda ufite? Eh. Jya uvuga undeba nyine nibyo byiza. Why se wajyayo? Najyayo. Wari ugeze mu wa kangahe? Wa kabiri. Nose ufite ababyeyi? Papa yarapfuye. Reka. Yo. Paul. Mama wawe se? Mama we sinzi aho aba. Ntabwo uzaba? Wowe uvuga undeba hano nyine. Ubwanwa undeba hano kugira ngo bigende neza. None se uba wumva ubuzima bwawe bushingiye kuki cyangwa uba wumva ari iki wakora kugira ngo ubuzima bwawe buhinduke cyangwa n'iki umuntu yagukorera kugira ngo ubuzima urimo aka kanya bube bwahinduka? Etse mbonye nk'imyenda y'ishuri nyine nkajya. Imyenda y'ishuri? Wowe ikibuze ni imyenda y'ishuri. Wowe uvuga undeba hano. None se bari wakujyana itare n'umunsi warimo? Nagiyeyo rimwe gusa. Eh, wagiyeyo rimwe gusa? Wabonye hameze gute? Ameze nabi. Hari akaririmbo na kamwe se? Eh. Nagize ngo hari akaririmbo na kamwe kugira ngo ndirimbire. Ariko shagira ngo mwitabe. Wapi? Eh. Ntabwo uzitabe? Ntabwo njya ndinywa pe. Ntabwo ujya urinywa? Ariko unywa ikigage? Icyo ndakinywa iyo nakibonye. Ikigage iyo wakibonye urakinywa? Okay. Ajya wambwiye ko witwa ngo iki? Agisubizo Jean Claude. Papa wawe yitwaga ngo iki? Habimana. Ugisenga se? Nari igihe njyayo. Iyo natiye imyenda nyine undi mutipe nyine. Usengera he? Kuba Paul. Kuba Paul. Usengera kuba Paul? Eh, hagana he? Hano kubumwe. Kubera bose. Kubumwe. Kubera bose. Kubera bose. Eh, ndumva nahazi. Ese hari ikintu bari bagufasha n'abantu musengana? Yesu uramuzi se? Ariko ujya wumva bamuvuga? Yesu ujya wumva bamuvuga? Bavuga ko yari atuye he? Simbizi. Uba wumva bavuga ko yari atuye Yesu? Simbizi. Uramuzi ariko ntabwo uzi aho yari atuye. Umva bamuvuga. Okay. None se uba wumva ari nk'iki wakora kugira ngo wumve utuje muri wowe, cyangwa umuntu agusubije ku ishuri ubu wakwiga neza? Ubwo ndeba nyine wakwiga. Wari uzi ubwenge utarava mu ishuri se? Wabaga nk'uwa kangahe se? Wa gatatu cyangwa uwa kabiri. Ngo reka nkubaze akabazo koroshye unsubize, sibyo? 3 guteranya 3 ugakuramo 1 ni kangahe? 3 guteranya 3 ugakuramo 1. Sigara 5. Ufashe 3 ugateranya 3 ugakuramo 1 hasigara 5. Ndumva ubizi, uragerageza. Ufashe 3 ugateranya 3 ugakuramo 1 hasigara 5. Ingo. Ujye wikiriza nyine kugira ngo dukomeze kugendana. None se igihekane cya nkwa kigizwe n'izihe ngombajwi? Ntabwo kuko nigaga ntabwo nigeze mbyiga. Ntabwo wagize ujya ute? Ntabwo nigeze babyiga. Wavuyemo batarabyiga ibyo ngibyo. Ngo ukomeze undebe nkubaze ikindi kibazo kimwe maze ubundi itemureka wikomereze uturimo twawe, sibyo? Uri kundeba? Kandi ndashaka kuvuga cyane kugira ngo dukomeze kugenda, sibyo? Ubundi ubayeho ute? Ubuzima bwawe buteye gute? Uba hehe? Ukora iki? Bimeze bite? Nuko nyine nibereye. Nyine shushanyiriza ukuntu ubayeho, urya iki, uba hehe, ukora iki, bimeze bite? Kwikorera ibiraka. Ibiraka bimeze gute? Gutwaza abantu. Gutwaza abantu. Kubatwaza iki? Imizigo. Imizigo. Imizigo? Ku myaka yawe wikorera imizigo? None se ufite imyaka ingahe? 12. 12? None se 12 ko mu gihugu cy'u Rwanda bitemewe kwikoreza umwana w'imyaka 12 imizigo, kuki wowe uyikorera? Uko ari inzara nyine. Ni ukubera inzara? Inzara niyo ituma wikorera imizigo? Ukorera mu isoko riheze? Hano ngaha. Hano ngaha mu isoko. Hano ngaha? Hano ngaha mu isoko. Subiramo twumve. Hano mu isoko. Isoko ryitwa ngo iki? Okay. Sawa rero. None se tangira ubwe kuntu rero wasubira mu ishuri. Sibyo? Sibyo? Tangira ubwe kuntu wasubira mu ishuri, ugende ukore wenda wasanga nawe ejo bundi ushobora kuba umuyobozi runaka, cyangwa se nawe ukaba wabona ibindi bintu byiza wakora atari ukwikorera imizigo. Sibyo? None kutavuga undeba, ubwo urabyemeye? Nibyo. Urabyemeye? Ugiye gusubira ku ishuri? Icyo ubura ni inifomo n'ikindi kindi? Amakaye. Ufite aho uba se? Ufite umubyeyi ukurera se cyangwa wibera uko gusa? Umukecuru tubana. Bana na mukecuru? None se ubwo umufasha imirimo? Reba hano nyine ujye uvuga undeba. Yemufasha. Okay. None se umuntu witangira Bukara uramuzi? Uramuzi? Okay, sawa. Ngaho ubwo rero ubwo ngubwo gahunda niyo gusubira ku ishuri, sibyo? Tugiye kugushakira ibikoresho usubire ku ishuri. Sibyo? Right, abantu mudukurikiye rero mudufashe, dufashe uno mwana. Urumva ko afite intego nziza, aramutse asubiye ku ishuri ashobora gutera imbere nk'abandi bose. Urumva ko we icyo yabuze ari support, ariko ubundi ibindi byose urumva ko ari tayari, yiteguye kuba yasubira mu ishuri akagira n'ibindi yageraho byinshi. Sasa turagushimiye. Ngo suhuza abantu bagukurikiye, bakopera ubareba nyine wishimye kugira ngo n'ibyo bazabikora. Reba hano uko basuhuza. Basuhuje nabi. Basuhuza ubareba ubapopere. Ngira ngo ndabasuhuje wawe. Niko bakopera wabwiye ngo ndabasuhuje.